Umva, banguka, tugiye gutangira, ni ukuri kw'Imana. Hoya, banguka, banguka, banguka. Muhorake, Muhorake! Karame. Vayo hano, urambonera. Niki se? Iriya supanete wibutse kuyifunga? Akundinda mfura supanete, supanete itaraza ntabwo naryamaga kandi nkatuza. Ako wa mugore we nawe umashe kunera, ni ukuri kw'Imana. Ni gute umbwira ngo supanete itaraza wararyamaga ugatuza? Sha, Mana we! Yohana, Yohana! Karame mama. Waramutse? Waramutse. Se noneho ko ndeba ubyukiye kuri chat, ubu turanywa n'icyayi? Nahise n'ishinzwe guteka icyayi hano njyenyine. Yego Mana yanjye, kwa mukobwa we, wajya umenya ko ndi nyoko ukanansubiza neza. Mwese ushaka ngo musubize iki? Basi se ubu wakubuye? Mwese ubu ngiye nyobewe ko ngomba kukubura. Hari undi Duhana muntu nanjye ubatsigana hano nawe. Ubundi se supanete itaraza ntabwo naryamaga nkatuza. Mwese kuba wararyamaga bivuze yuko utamanika supanete tukirinda malariya? Kare nkubwire wa mugabo, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Ngo uranyiyamye? Ndakwiyamye, ntukazajye wumva ngo ibintu byose ngo ni Muhorakeye, ni Muhorakeye, ariko Muhorakeye waramubonye ye, urugo ni urwa babiri. Agasuzuguro kabiwanyu mwese, sinkashaka mu rugo rwanjye, ubyumve. Nakwiyamye. Agasuzuguro k'iwanyu sinkashaka mu rugo iwanjye. Ntukazajya ubyuka untunga intoki ngo Muhorakeye, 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 bimaje kungera aha we. Ariko wibonyemo iki wa mugore we? Kuba naragushatse uri mwiza mbanza ariryo kosa nakoze. Ibyo wibereyemo ubundi ibi ni ibiki? Sembabazi, ubu ni njye njyenyine wateka icyayi aha ngaha, nta wundi muntu ushobora kugiteka. Ko mubyutse mutonganaza? Nese ko ari uyu mukobwa we mba mbwira ngo ateke icyayi akananira, none dore ndebera usohotse utananyweye icyayi. Ubu se mubona kubyuka muhagaze mu muryango, nubwo mufite imbuga ntoya, ntabwo mureba iriya myenda mwameshe ntimuyanike? Ntabwo mureba kiriya kinogo cy'amazi? Ntabwo muzi ko bikurura imibu? Joanna, isuku niyo ya mbere, ujye ugira isuku mwana wanjye. Dore urabona ntabwo najya kwigisha isuku mudafite isuku, sibyo? Ndakumva cyane. Kandi na mama wawe rwose umfashe wa mudamu, ujye utunganya ibintu, biriya binogo by'amazi ubisibe, biriya bintu byose byamenetse ubijugunye, isuku iba iya mbere. Wajya ukajya gukemura ibibazo by'abaturage, ibyacu ukaza kubikemura ugarutse. Wa mugore we, Nyagasana akundinde, nubureka nigengere njye mu bibazo by'abaturage, namwe musigare mu byanyu aha. Genda aho wabereye umujyanama w'ubuzima, ntukiboneka mu rugo. Tuza yatura kure, yatura kure, yatura kure. Muraho, muraho kwa Gatuza. Uraho mujyana? Muraho, muraho Gatu. Mumeze neza? Reka nkubwire ziranzitira. Ndakwiyamye, ndakwiyamye nimba Jewe reka nkubwire. Muraho, Muhorake. Nzakwesura rwose. Muraho Gatu. Uraho mujyana? Yego Gatu. Njyewe reka nkubwire kandi wowe- Amashuka Muhorakeye, amashuka Muhorakeye, ikibazo ni ugufura amasuka, ikibazo ni Muhorakeye, ikibazo kiri ufite amaboko nawe wayafura we, bisigaye ari uburinganire. Ariko se koko Muhorake, uratinyuka ukabwira umugabo wawe ngo ajye amesa amashuka murara? Ngaho ibyo nibyo nari nkuhamagariye rwose, nawe irebere. Ntubyumvishe se? Koko? Ntubyumvishe? Koko? Ariko se mujyana? Ndakumva. Reka nkubaze wowe n'umugabo wanjye. Ndakumva. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame yaravuze ngo ni uburinganire, icyo umugore yakora n'umugabo yagikora. Ni ukubera iki wumva yuko iyo mirimo ari iy'abagore, umugabo atayikora? Ariko se koko nkazinduka ndimo ndaguguta amashuka Ariko y'abana rero Gatuza, bananyayemo. ariko rero Gatuza, banza unyumve. Yego. Nagakubwiye ngo uzameshe iby'abana, ariko ayo murarama ari mu kandi kazi nawe wayamesa, reka ntabwo byatuma utaba umugabo. Ntayamese rega, icyo ntari kumvikana nawe ni ukuntu atari gushaka gufura iriya nzitiramibu, ngo we ntago akunda kurara mu nzitiramibu. Inzitiramibu ni ngombwa mu rwego rwo kwirinda malariya. Malariya ni mbi Muhorakeye, malariya ni mbi. Iramaze, hari iyo ndwaje mu rugo rwanjye. Aha ejo wayirwaza. Ningeraho nzamenya ko ari mbi nyine. Ariko iyo mubona nta bumwe mufite mu muryango, mwumva muha abana ubuhe burere? Mugomba kumvikana, mugahuza, mukagira icyo mukora mukagihurizaho, iterambere rikaza mu rugo rwanyu, n'abana bakazakurana imico myiza bakwiye ku babyeyi. Ariko se guhora muryana mwumva byabageza he? Byose mba nkubwira. Urera abana, urera abana. Gatuza. Wowe wagira Buriya gute njyewe urere nubwo w'abana? naje mu bibazo byanyu, Ah. madamu wanjye Reka nawe nigende wari njye uhari. kwitunganyiriza ibyo Reka njye gushakira abana ibyo kurya, ndabona n'isaha igeze. Erega muntu Umva rero Gatuza, ndabona umudamu wawe agiye. Ariko mwese muri amasasu. Erega nawe si uko yahoze. Nawe yahoze ari umugore mwiza uzi gukora amasuku mu rugo nyine, akanshimisha nyine nk'umugabo we. Ariko se buriya wowe umwitaho? Erega urabona akazi rega. Oya. Ubonye hari ikibazo nyine si Gatuza, ibyo nta kibazo kintu, nta kiriya. kintu gikazemo. Biriya bintu nakubwiye nubikora, umugore wawe azacururuka nawe abone ko muri kumwe. Njye ndabikora kandi ntabwo bitumye mbana nabi n'umudamu wanjye. Nta kibazo. Kuko buriya ibyo mbigisha nanjye bihera iwanjye. Ngaho rero. Kandi urakoze. Narebe. Nta kibazo, nta kibazo, Gatuza we. Nanjye reka nsigara Yego. amahoro. Yego. Sawa sawa. Yego. Sawa. Yego.